Iniyo kiswa ya mbele iboneka muri suratul Baqara mu sura yitiriwe inka ndetse n'iyi nkuru cyangwa se ikisa ikitirirwa ashabul Baqara abantu b'inka impamvu yiswa abantu b'inka cyangwa se sura yitiriwe abantu b'inka niyo mpamvu ngira ngo uze kuntega amatwi mugaragu w'Uwiteka wibaze kangahe nge namwe Allah tubwira tugashaka kuzanamo ubwenge bwinshi bikaba byadukoraho turibuze kurebera hamwe insha Allah Taala nibyo ntaribuze kuvuga uyu munsi muraza kunyemereraho nza kwikiriza amashira kabago ubutaha insha Allah Taala cyangwa se mashira kito ubutaha insha Allah Taala ni ingaruka tubashe kuba twahaganira noneho mu buryo burambuye uko Allah ribuze kunshoboza inkuru iboneka muri suratul Baqara niyo nkuru ya mbere iyukurikije inkuru buryo Allah zitubwira muri Qur'an ndetse akanayisha no muri iyi sura byari kugira ngo uwo ari we wese abashe gutekereza narebe kure anamenye icyo Imana imwifuzaho abashe kugerageza uko ashoboye kugikora kugira ngo atazanamo ibitekerezo bye mu mategeko y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala muri bani Israel hari umugabo kana thariyun ghaniyun uyu mugabo yari umunyemari yari umutunzi yari afite imitungo myinshi ariko maskini yari afite umwana w'umukobwa uyu mwana akabana na se mu buryo butandukanye no mu buzima bwa buri munsi imvugo imwe itubwira yuko uyu mubyeyi atigeze abyara indi mvugo ikatugaragariza yuko yari yarabyaye akabyara umwana w'iki w'umukobwa uyu mwana w'umukobwa akajya afasha se mu buryo butandukanye ariko uyu mugabo nanone yari afite umwana wa murumuna we ubwo yaramubereye iki se wabo uyu se uyu mwana rero cyangwa se uyu mugabo yari afite umwana wa murumuna we uyu mwana iteka akajya yifuza kuri ya mitungo ariko akabura aho yahera kugira ngo ayigereho aha turi kumwe umunsi umwe aza kuza kwegera se wabo aramubwira ati ese yewe data nta kuntu wanshyingira umukobwa wawe aho icyo yari agambiriye kwari ukugira ngo nibura naramuka ashyingiwe uwo mukobwa noneho wamutunga se kugira gute kubona mu buryo bugize gute bumworohe agerageza gukomanga uwo muryango kugira ngo nibura arebe niba ashobora kumuhereza karibu muri urwo rugo abashe kuba yabana na wa mwana wa se wabo bityo wa mutungo wose n'ubundi wongere ubarizwe mu biganza byiwe ariko ntago byamukundiye kubera ko baramuhakaniye bamugaragariza yuko bidashoboka yuko ashobora kuba yakingiranwa n'uwo mwana we cyangwa se uwo mwana w'umukobwa we uyu mwana w'umuhungu yari umukene ariko akabona umutungo se waba afite nta bundi buryo ashobora kuwugeraho usibye kuba yashyingirwa cyangwa se yashyingiranwa na wa mukobwa bikaba intandaro yo kwa mutungo wose agira gute awigaruraho inkuru bagaragu b'Uwiteka Qur'an ikomeza ibutubwira aha ngaha niho umwana w'umuhungu yavuze ati ndabona mwanzi mwana simbaraye yuko ntagomba kuba nashyingiranwa n'uriya mukobwa la aqtulanna ammi ngomba kwica data wacu kugira ngo mbashe kuba nabona uriya mutungo noneho kumbaraga bagaragu b'Uwiteka umwana yaje kuza kwegera se wabo ari nimugoroba ambwira ati data ese ko hari ahantu muri bani Israel batuye ahantu runaka basanzwe bakora ubucuruzi nanjye nkaba mbona ubukene bumereye nabi nkaba nifuza kujya gucuruza ariko nzi neza yuko badashobora kunkopa kese tubashije kuba twajyana nibura nkitwaza izina ryawe kugira ngo bankope muzi neza ko ibi bijya bibaho ushobora kugira umuntu ikizere bityo n'uwo yazanye nawe avuga uti uyu nguyu wenda ashobora kutanyishyura ariko kubera ko yaje yitwaje uyu nguyu niwe nakurikirana siko bigenda niko byagenze bagaragu b'Uwiteka se wabo aravuga ati mashallah nibura waba ugize ubwenge twajyana nta kibazo nka kuvuganira wenda ugatangira ubucuruzi nibura ugatera imbere nibwo yafashe wa mwana bagaragu b'Uwiteka alhasad iyakum walhasad mujye mwirinda ishyari ishyari ntago rigaragarira mu maso y'umuntu ishyari ntago wari ngo kanaka mfitiye ishyari ahubwo yo kumuntu fi sadri kumuntu nara fil hajar ahubwo ishyari riragenda rikihisha mu mutima w'umuntu nk'uko mubona amabuye urabona ibuye ibuye wamenya ko riba mu muriro wamenya ko ibuye riba mu muriro ubimenya ryari iyo rikubitanyije na rigenzi ryaryo uko nguko niko hasid uko nguko niko umunyeshyari abayeho iyo mureba gutya aravuga ati masha Allah rimwe na rimwe ukanamuganiriza amabanga yawe yose ukava ku mutwe umwibwira mpaka ku birenge nyamara buri kamwe kose arimo yibaza ngo byamuvaho bite kugira ngo bingeho uko nguko niko umunyeshyari abayeho
umunyeshyari iteka ryose akora imbinu zose n'ubwenge bwe bwose wallahi umunyeshyari nta kindi kimwicetse kumwihanganira اصبر على حسد الحسود فان صبرك قاتله كالنار تاكل بعضها بعضا ان لم تجد ما تاكله umusisi aratubwira ngo jya wihanganira ishyari ry'umunyeshyari kuko ishyari nta kindi ryo uryihanganiye ukabana nawe ukarenzaho wallahi nta wundi byicuritse nyirabyo ni nk'umuriro yubuze icyurya urirya ubwawo iyo umuriro ubuze inkwi yubuze iki wenyegeza ururimi si rwoshwa n'urundi iyo agututse ntumusubize twebwe uko duteye tuzavuga ngo ngo nasukira ngo nta rurimi mfite naam ubwo ugiye gutuma noneho byiyongera tuma turumvikana ariko iyo ucecetse ukamwereka ko wabyumvisha ko ukicecekera biramurya amaherezo iyo abuze icyo avuga yisubiraho yatisubiyeho ashakisha indi miro ahandi aca kubera ko asanze uwo muryango ugize gute ufunze nitwe dufungura imiryango yo kugira ngo dutukwe yo kugira ngo dukirwe hanze nagutuka uzamureke nakugirira ishyari uzamureke kandi unamwereke ko wanabimenye sinzi ibyo bavuga nabyumvikana ubugaragu bw'Uwiteka uyu mugabo yafashe se wabo baragenda bageze ahantu hari hegereye neza neza hahandi yamubwiraga ko bagiye gukorera bwa bucuruzi yafashe se wabo muryamisha hasi arangije aramwica hari nijoro nta wundi ubareba uretse Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala amwicira hagati neza neza y'imigi ibiri iyi migi ibiri ntabwo byari koroha ngo habashe kumenyekana uwamwisha yasubiye imuhira arataha araryama abukiye mu gitondo ajya kwibarisha se wabo ahantu ari ajya gukomanga ya ammi yewe data uri hehe uri hehe arashakisha araheba ajya kubaza umukobwa we wa mukobwa wa mugabo amubaza ati SK data wacu yagiye he ko ntamubona ko nje kumureba ngo tuganire ati natwe nta ngumbizi yari ntago yaraye hano batangira gushakisha we nk'uwari uzi ahantu umuntu yaguye yagiye kumushakishiriza n'ubundi hahandi muri ka gace agezeyo asanga hari abantu bashungereye cyangwa se barimo barareba bitegereza uriya muntu wagize gute uriya muntu wapfuye barimo barabazanye se byagenze bite byagenze bite wa mwana aturuka iyo inyuma asanga bazenguruse wa murambo wa se wabo nibwo kubinjirana no gutangira kuvuga ati mwice data mwice data mwice data wacu ntago munge atangira gusakuza kwikubita hasi wallahi amarira y'umuntu ntazagushuke ngo wumve yuko ari we munyakuri hari nubwo uwiriza yiriza kubw'amahugu yagize hari igihe tureba ko avuga ati umuntu kubera masikini yarenganye wajya gukurikirana ibye ugasanga ari shayitani yigendera mu muhanda amarira ntazagushuke la yakhda'annaka ad-dumu' amarira ntazagushuke ngo kanaka kubera ko yavuze arira kuko hari abafite aya mayeri hari abafite aya mayeri yo kwiriza nyamara aribo bageze muribuka kisa ya Yusuf alayhi salatu wasalam bamaze kumujugunya mu cyobo bagarutse ngo iki wajaa ashaan yabkun baje mukabwibwi barira bavuga ati ya Allah Yusuf Yusuf nyamara aribo bamaze kugira gute kumujugunya mu cyobo amarira ntazagushuke na rimwe ngo utwarwe n'amarangamutima y'amarira wirangagize ukuri kwabaho kwaba kugize gute kwaba kwihisha icyaje kubaho bagaraga ubuwiteka uyu mwana amaze kwikubitagura hasi no kwizinga ivu no kwisiga ivumbi ndetse no kurira boroga avuga ati mwishe data wacu ariko amarira ye yagombaga kugaragaza n'icyo yifuza kuri abo bantu bishe se wabo yababwiye ati adiya adiya nta kindi mugomba kumpikira mugomba kumpikira mugomba kumpikira icyo bagombaga gukora bari mu gihe cyiza cy'intumwa y'Imana Musa alayhi salatu wasalam baragiye bajya kureba Musa alayhi salatu wasalam no kumubaza ngo niki twakora basanze umurambo bawusanga neza neza uri mu gace k'iwabo ntibazi ngo uwishe uyu mugabo cyangwa se uyu muntu ninde barabigenza bate nibwo kubwira Musa bamubwiye ati Musa ngaho ducira urubanza Musa akurikije uburyo uyu muntu naho yapfiriye nuko yishwe yahise avuga ati mwamwishe icyo mugomba gukora nta kiri mugomba gutanga ikintu abasaza bakuru mu muryango barahaguruka bamubwiye ati ba Musa yewe Musa twe ntago twanze gutanga ikintu ariko icyo twanga ni igisebo yuko twaba twishe umuntu icyo kiri kuba twagitanga
ni ikintu kitworoheye kuri twebwe kobera ko twakwikusanya mu mutungo dufite tukaba twabasha kuba twagitanga ariko ikibazo ahantu kiri nuko bano bantu bazakomeza kuvuga iteka yuko twe twabisha cyangwa se twabiciye abantu bityo icyo tugusaba ud'u rabbaka dusabire ko witeka udusabire ko mana yawe ibashe kuba yatugaragariza ibashe kuba yatwereka uwaba wishinde uwaba wishe uyu muntu icyaje kubaho bagaraga uwiteka nibwo Musa alayhi salatu wasalam yaje kuza gusaba uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala Allah mi Qur'ana atubyati wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha ngo ubwo mwicaga umuntu mwanyiza mukabijyaho impaka mwibaza ngo ninde waba wishe kanaka ninde waba wabigize mu ruhare fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun ngo ariko Allah subhanahu wa ta'ala agiye kubereka agiye kubahishurira agiye kubamurikira ibyo mwarimo murahi shamwebwo bwanyu kandi mubizi Allah ati wa idh qultu ya musa ubwo twabwiraga Musa tuti izbahu baqara babwire yewe Musa ti mubage inka Musa yaraje abwira baba ni Israel abwira ati okay ngaho mubage inka hamwe atako ya Musa uri muzima cyangwa twe turakubwira ngo da uyu mugabo yapfuye wowe ukajya kutubya ngo tubage inka inka n'umuntu wapfuye birahurira hehe akurashaka kutugira injiji cyangwa Musa njavuga ati a'udhu billahi an akuna min aljahilin ndasaba uwiteka ko Allah yandinda kuba naboneka mu njiji kuko ibimbabwira ni amategeko y'uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala sa amategeko yanjye bwite bagaraga uwiteka byari bihagije yuko bafata inka iyo ariyo yose aho ngaho bagahita babaga nta nicyo byari bitwaye Allah yabwiye kubaga iki haje ndigeze ababwira ariko bagaraga uwiteka inadan wa kufran kubera ubuhakanye bwabo no gutsimbarara kwabo ntago bigeze bibwira yuko iby'Imana yabategetse bari bakwiriye kubikora uko byakabaye ahubwo bashatse gushyira mu bwenge bwinshi no gushaka gushyira mu nyura bwenge mu buryo buhambaye muranyemera insha Allah ta'ala ncumbikira ahangaha Allah naramuka nshoboje tuzareba ngo iyo nka byaje kurangira bite byaje kugenda bite ese baba barayibaze niba barayibaze se bwo baba baramenye icyari cyihishe inyuma nkuko Allah tugara garije yuko Allah yaje kugaragaza yaje kubategeka kubaga ariko se byagenze bite nkuko tuzi bani Israel keshi bakunze kuduta cyangwa se gushaka gutera commentaire ku mategeko y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala Allah nabaki dutisha ubuzima n'igihe naho icyumweru gitaha ku bushobozi bwa Allah Allah dutisha imbaraga kandi tworohereze insha Allah ta'ala wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil